bahaye ikaze kuri Mukire Entertainment. Operasiyo Kim Jong Un ni operasiyo twitiriye perezida wa Korea ya Ruguru Kim Jong Un. Ni operasiyo uyu mugabo yakoze mu buryo bwo kwica umuvandimwe we Kim Jong Nam. Bahaye ikaze. Nje nitwa Mr Sam. Niba utarakora subscribe, uyu ni umunsi wo gukora subscribe. Uyu munsi reka turebere hamwe uburyo Kim Jong Un hamwe n'intasi zihambaye cyane zo muri Korea ya Ruguru zishe umuvandimwe we zimwiciye mu gihugu cya Malaysia. Yes, bahaye ikaze. Ni operasiyo twise Kim Jong Un. Nje nitwa Mr Sam. Kim Jong Un yishe umuvandimwe we binyuze mu mayeri ahambaye cyane. Ni operasiyo yatangaje isi yose ndetse abantu bose bavuga ko ubutasi bwa Korea ya Ruguru bukomeye ku rwego ruhambaye cyane. Ni amayeri ahanitse cyane Kim Jong Un yakoresheje mu buryo bwo kwica umuvandimwe we, amushinja kuba yaragambaniraga igihugu cye mu bayobozi bo mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umuvandimwe wa Kim Jong Un yitwaga Kim Jong Nam. Uyu mugabo Kim Jong Nam yishwe ubwo perezida Kim Jong Un yari yakoresheje intasi ze mu gihugu cya Malaysia. Uyu mugabo Kim Jong Nam yabaga mu gihugu cya Pyongyang cyangwa se ku mugwa mukuru wa Korea ya Ruguru, ariko nyuma aza gukora icyo twita nk'ubugambanyi, aho yagiye gukorana nabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma yuko Kim Jong Un abaye perezida mu gihe uyu yari we mukuru we, birangiye atabaye perezida, asa n'uwigumuye ku butegetsi, yerekeza mu Bushinwa atangira kujya agambana nabo mu burengerazuba bw'isi, ariko akabikorera mu gihugu cya Malaysia. Iyi rero byatumye habamo operasiyo ihambaye cyane. Iyi ntasi za Korea ya Ruguru byaje gutuma bamwicira mu gihugu cya Malaysia, dore ko uyu mugabo yari atuye mu Bushinwa, ariko akarya ajya kugambana mu gihugu cya Malaysia, akongera akagaruka agatura mu Bushinwa. Binyuze muri operasiyo zidasanzwe intasi za Korea ya Ruguru zakoresheje, byarangiye zivuganye uyu mukuru we Kim Jong Nam. Ni operasiyo ihambaye cyane, ni operasiyo twise Kim Jong Un. Ese wakanze like, wakoze subscribe, reka twinjira muri operasiyo ihambaye cyane. Abatasi ba Korea ya Ruguru barakugendeye, banga kwiteranya na Leta y'Ubushinwa, baravuga bati reka operasiyo yo kwica uyu muvandimwe wa Kim Jong Un tuzamwicire muri Malaysia, bitewe no kwanga kwiteranya na Leta y'Ubushinwa, bitewe nuko Kim Jong Un mu by'ukuri asanzwe abanye neza n'igihugu cy'Ubushinwa. Uyu mugabo rero bitewe nuko yajyaga kugambana muri Malaysia, ibi byatumaga abatasi ba Korea ya Ruguru biga umupango mwiza wo kuba bamwicira muri Malaysia, bityo bagahita baburirwa irengero. Ni nako byagenze, bamuteze umutego mushibuka, kandi byarangiye uyu mutego umushibukanye kabisa. Kim Jong Nam inzogera zirirenga. Ni operasiyo Kim Jong Un. Ubundi iri operasiyo ijya gutangira, intasi za Korea ya Ruguru zigize abanyamakuru bo mu Buyapani zerekeza mu gihugu cya Malaysia, zitangira akazi ko gushyira amashusho kuri YouTube, ku muyoboro wa YouTube, bityo zishaka abakobwa babiri bakajya bazifasha mu gukora amashusho aya abenshi bita prank. Amashusho azwi nka prank yo kujya baza bakarangaza umuntu, bityo undi agahita aza akamusiga ibyo twita nk'amavuta cyangwa se pudre. Iyi operasiyo ntabwo yari isanzwe. Abakobwa babiri bakoraga prank. Nk'ucyo waba uri kwigendera mu muhanda, abakobwa babiri bakaza, umwe akaguca imbere akakurangaza, undi akaza agahita gusiga ibyo twakwita nk'amavuta cyangwa se pudre, bagahita bikomereza, bityo izindi ntasi zikaba zafashe amashusho. Ariko aba bakobwa ntabwo ibi bari babizi. Aba bakobwa bo barakoreshejwe, bakajya bahembwa neza cyane, bakajya bakora izo prank. Ariko nk'uko ubushakashatsi bwaje kubigaragaza, nyuma bwaje kugaragaza ko abantu bose aba bakobwa bakoragaho prank bo babaga bazi ko ari prank bakoze ku bantu batazi, ariko mu by'ukuri aba bantu bose babaga bateguwe n'intasi za Korea ya Ruguru. Iyi yari operasiyo ihambaye cyane, operasiyo y'agatangaza, operasiyo Kim Jong Un. Aba bakobwa rero bo bakomeje kujya bakora ibyo twakita nka prank, baza bayobya abantu, babajijisha, babasiga ibyo twakita nka pudre mu maso, bityo bagenda baba abasitari mu gihugu cya Malaysia, bakajya babikora ku kibuga cy'indege no ku mugwa mukuru. Bityo abantu benshi babamenya nk'abantu baziho gukora za prank z'ubuzima busanzwe, bakaza umwe akakurangaza, undi akakunyura imbere agahita gusiga ibyo twakita nka pudre, bityo video ikaba irafashwe, ubundi abakobwa bagahembwa neza cyane. Umunsi umwe operasiyo Kim Jong Un yaje gutangira, ubwo aba bakobwa baje ku kibuga cy'indege bakabikorera umuvandimwe wa Kim Jong Nam. Uyu mugabo yagendaga ku kibuga cy'indege ashaka kwerekeza mu Bushinwa, ariko ntabwo byaje kugenda neza. Abakobwa bamugeze imbere
umwe amunyura imbere asa n'uje kumurangaza, undi araza ahita amusiga puderi ndetse amusiga n'ibyo twakita nk'amavuta. Mu kanya gato cyane uyu mugabo abakobwa barikomereje, uyu mugabo akomeza urugendo nk'ibisanzwe. Umwe araza atamubwira ati sorry, ariko mu by'ukuri operasiyo yari irangiye kuko aba bakobwa bari barangije kumusiga uburozi bukomeye cyane. Abo barikomereje bajya gukaraba bakomeza akazi kabo nk'ibisanzwe, ariko Kim Jong Nam akigera imbere gato ntabwo byagenze neza. Yumvise mu nda hari kumurya, yumva arababaye cyane. Abakozi bo ku kibuga cy'indege bamwerekeza ku bitaro, ariko nyuma y'iminota 20 gusa yari amaze gupfa bitewe n'uko bwari uburozi buhambaye cyane. Iyi ni operasiyo yakozwe n'intasi za Korea ya ruguru ku rwego ruhambaye cyane. Intasi za Korea ya ruguru aka kanya zari zirangije operasiyo yazo, dore ko zahise ziburirwa irengero. Aba bakobwa babiri bakoraga izo prank bakomeje gukurikirana izo ntasi, ariko ntabwo bari bazi ko bakoreshejwe nk'intasi, ahubwo bo bakomeje kubahamagara nk'ababosi babo, ariko barababura. Yewe no kuri call no kuri message barababura kuko operasiyo yari irangiye. Nyuma yaho ubutasi bwaje kugaragaza ko ubutasi bwa Malaysia bwakoze iperereza biza kugaragaza ko aba bakobwa bo batari babizi, dore ko bari barangije gukatirwa igifungo cya burundu cyangwa se igihano cy'urupfu, ariko baje gukirirwamo imiyaga bitewe n'uko byagaragaye ko bakoreshejwe batari bazi ibyo operasiyo yagenze. Iyi ni imwe muri operasiyo ihambaye cyane yakozwe n'intasi za Korea ya ruguru, ubwo Kim Jong Un yivuganaga muri umunabo cyangwa se mukuru we. Kim Jong Un yivuganye mukuru we Kim Jong Nam banyuze muri iyi operasiyo ihambaye cyane. Ese iyi operasiyo wayumvise neza? Ese twavuze vuba cyane cyangwa se twavuze gake? Ibi byose bitwandikire muri comment. Iyi ni imwe muri operasiyo yatumye abantu benshi bakunda cyangwa se batinya intasi za Korea ya ruguru bitewe n'uko ni operasiyo mu by'ukuri isa naho yari irimo ubwenge buhambaye cyane, kandi byarangiye igeze ku musaruro wayo, dore ko intasi za Korea ya ruguru zabashije kuba zakwivugana Kim Jong Nam binyuze muri aba bakobwa babiri bakoraga ubu butasi cyangwa se bakoraga izi prank. Kumbe batazi ko bakorana n'intasi zihambaye cyane, intasi za Kim Jong Un. Ndabashimiye ngende twametse Sam, niba utarakora subscribe hano kuri Mukire Entertainment, uyu ni umwanya wo kwa wakora subscribe.